Yo, urabise noneho Cedric muri kano kanya noneho ubuzima bwe bugiye kuba bwamubera nabi cyane, kubera ko ubungubu tuvugana anko wa Alice amaze kuba yakira amakuru ko Cedric ari we muntu ukundana na Alice byanyabyo. Ese uratekereza ko Cedric none ubuzima bwagiye kuba mu kana kanya rubuhe? Ko tubona ibintu bigiye kuba byamucanga uyu mugabo, twamaze kuba twabona ko nawe nta mikino agira, twamaze kuba twabona ko nawe umuntu wese ugerageje kuba wamukinisha, ugerageje kuba wamutera umwanya, nta mikino amuzanaho. Ese Cedric kano kanya noneho uratekereza ahagaze hehe? Ese ko tubona Dani nawe amaze kuba yasaba urukundo sister wa Cedric, uratekereza araza ko yamwemerera cyangwa se aramukatira? Ese ko tubona na Sharon nawe aruko nguko akundana na sister wa Cedric ndetse akabasha kuba yakorana n'ubukwe na Alice, uratekereza bino bintu uraza ko byarangira ute? Uratekereza bino bintu biri kwerekeza hehe? Guys, mwayikaze niba aribwo bwa mbere wowe wisanze hano kuri VK Empire, turagusaba kugira ngo we wadutera inkunga maze urebe niba akanze kuri buto subscribe niba utarekana bayo kandi kujya tujyana mu biganiro byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi hano kuri VK Empire. Turagusaba kugira ngo wowe watanga ibitekerezo utubwire nawe ukuntu uri kwimbuka filime yacu Umukirire. Ese Alice ndetse na sister wa Cedric, uratekereza ibintu barimo we na Sharon bazabivamo gute? Uratekereza imikino barimo we na Sharon urabona bizarangira ute? Turukubona ko ibibazo byo bikomeje kuba byaba ibibazo, ndetse Cedric nawe akomeje kuba yajya mu mazabira. Kuba anko wa Alice nawe amaze kuba yamenya amakuru ko Cedric ari we Alice akundana nawe, kandi tukaba tuzi ko Cedric ari umukozi wo mu rugo hano kwa Alice, ni ikibazo gikomeye cyane. Cedric narababwiye ko igihe cyose ataragaragaza ukuri, namwe murabizi mwamaze kuba mwabibona ko igihe Cedric ataragaragaza ukuri ngabe yagushira hanze, murabizi ko azahora ababaye, azahorana agahinda, bazahora bamucunagiza hirya no hino igihe cyose. Mu gihe cyose Cedric ataragaragaza uwari we, mu gihe cyose ataragaragaza ko nawe afite ubushobozi ari umukire nk'abandi, turabizi ko nta mahoro azigera agira muri runo rugo. Ese wowe ubibona ute? Wowe utekereza ko Cedric ibi bintu byose akomeza kuba yanyuramo bizarangira ute? Cedric akomeje kuba yahangayika ku rwego rwo hejuru, kuko ubuzima bwe bukomeje kuba bwajya mu byago bikomeye cyane. Kuba anko noneho wa Alice amaze kuba yamenya ukuri ko Cedric ari gukundana na Alice, noneho bimaze kuba byaba ibibazo bikomeye cyane, ndetse bimaze kuba byafata urundi rwego, kandi turabizi ko uyu anko wa Alice nawe ukamaze kubona kari umugome karabutaka. Ese Cedric aramucikira hehe? Ese wowe ugutekereza ko biraza kuba byagenda mu kanya karaza? Uratekereza ko Cedric araza kuba yakora iki? Ko tubona noneho bigiye kuba byamucanga. Ese Dani we araza kwemererwa urukundo? Kutubona Dani nawe yafashe iya mbere yo kuba yabwira sister wa Cedric ko amukunda, ndetse yifuza ko igihe cyose yaba yamwemereye urukundo ko bazabana ubuzima bwabo bwose. Uratekereza ko sister wa Cedric we yaraza ko yamuha igisubizo kizima cyangwa se aramuhakanira? Kuba akunda Sharon, kuba bakundana na Sharon, ndetse akaba arimo kuba yamuzanaho ibintu byo kuba bareba ukuntu bakora ubukwe bakaba babana, kandi tukabona ko Sharon nawe intego afite niyo kuba yabana na Alice apana sister wa Cedric. Ese urukubona uyu mukobwa yemereye Dani ko bakundana, ndetse tukaba tuzi ko na Cedric nawe akundana na Alice, ibi bintu byo byaba bimeze ute? Ese ubwo urumva izi nkundo zabo zashoboka? Kuba sister wa Cedric mu gihe cyose yaba yemereye Dani ko bakundana, ngayo baze nawe sister wa Cedric ndetse na Dani bakundana, ndetse na Cedric ndetse na Alice bakaba bakundana, izi nkundo zaba zitwa gute? Ese izi nkundo wowe wazibara gute? Guys, turabizi ko byanga byakunda muri ibi byose nibikomeza kuba byajya mbere,
Dani bakaba bamwemera urukundo. Turabizi ko cyangwa byakunda zino nkundo zabo zitazakomera, turabizi ko zino nkundo zabo zitazashoboka mu gihe cyose Cedric agikundana na Alice. Ese wowe uri kubibona ute? Kandi nongeye kuba naguha ikaze nimba wowe wageze hano kuri VNK Empire bwa mbere nawe usanzwe tujyana mu biganiro byose, nkwaye ikaze. Ndabasaba kugira ngo mwebwe murimo kubona mutarakana kuri buto ya subscribe mwe mwadutera inkunga yo kuba mwakanda kuri buto ya subscribe kujyana mu biganiro byose dutegura umunsi ku munsi hano kuri VNK Empire. Kandi murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu bagaciro mu bikorwa byose turi gutegura umunsi ku munsi, kandi murabizi ko muri abagaciro kuri film yacu Umukirire. Niyo mpamvu twebwe mu gihe film yacu Umukirire mu gihe itarasohoka tugomba kuba turi hano kuri VNK Empire tukaba tuyiganiraho nk'abafana tuyikunda cyane, ndetse nk'abantu tuba dushyigikiye ubutumwa batugezaho umunsi ku munsi. Abantu mwese mushigikiye ko Cedric igihe cyaba kigeze akaba yashira ukuri hanze, mutange ibitekerezo mumbwire, cyangwa se mukande kuri like mbone ko mwese mwabyishimiye. Abantu mwese mwishimiye ko Cedric yagaragaza ukuri, kubera ko ibintu noneho kano kanya bituvugana bimaze kuba byamucangagize muri situation mbi cyane, kubera ko Uncle Alice amaze kuba yamenye ukuri. Ni mutange like cyangwa se comment mumbwire namwe ukuntu muri kubyumva. Ese Dani na sister wa Cedric urukundo rwabo ruraza kuba rwajya mbere? Guys, rero n'abatinde kongere duhure kuri episode kw'icya film yacu Umukirire. Ndabakunda cyane, murabana bagaciye hano kuri VNK Empire.